uburyo ninjiye mu mutwe witwaje intwaro wa CNRD FLN nawinjijwemo na papa ariwe wari perezida wa CNRD ubwiyunge. Icyo gihe nari ndangije amashuri ya secondaire, musaba ko nakomeza, ambwira ko nazakomeza nyuma, ko namanza nkiga igisirikare nk'uko n'abandi bana twanganaga turi mu kigero kimwe bari mu gisirikare. Kuri nta kundi nta byabagato k'umubyeyi kuko yari na perezida, nuko nisanga muri icyo gisirikare nyine gikora hamwe n'abandi. Nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame, ubutumwa namugenera nk'umuntu wari ufite umugambi cyangwa se wari uri mu itsinda rirwanya ubutegetsi rishaka guhirika ubutegetsi, kubona umuntu wakwifurizaga ikibi nk'icyo ngicyo ukamugirira imbabazi, nyuma yaho ukamushyira mu kigo kimuha amasomo yamufasha mu buzima bw'ejo hazaza, ni ikintu gikomeye cyane. Nk'uko rero yampaye imbabazi, nizeye ko n'ubundi buzima bwanjye buri imbere ashobora kugira uruhare runini mu buzima bwanjye bw'iterambere ry'ejo hazaza. Ndamusaba mbikuye ku mutima ko yamfasha ejo hanjye hazaza hakagira umurongo. Ubwo ni nk'icyo umusaba? Ndamusaba ko nakomeza amashuri. Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kirabov France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabov France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe. Ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Ukwezi TV uri mu Rwanda, mu bice by'igihugu bitandukanye, ariko nawe udukurikiye uri mu mahanga, ndagusuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza huri. Uyu munsi turi i Mutobo mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru, mu kigo gitangirwamo amahugurwa n'amasomo ku bahoze ari abarwanyi bagiye gusubira mu buzima busanzwe. Uyu uturi imbere yitwa Ndagijimana Jean Chrétien, Suriyetona, akaba yarahoze mu mutwe wa FDLR. By'umwihariko uyu nguyu ni umuhungu wa General Wilson Irategeka, wabaye umuyobozi wa FDLR. Ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye na Jean Chrétien, ariko ubushize tuganira yaba wubwe kuko ari mu bahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu mu gihe kimwe na Paul Rusesabagina n'abandi. Icyo gihe yarataramenye amakuru mu by'ukuri y'irengero rya se, ariko yaba wubwe ndetse n'abandi bantu muri komantere baje guhamya yuko se wa Jean Chrétien turi kumwe uyu munsi yiciwe mu mashyamba ya Congo. Ngira ngo wenda niyo makuru y'ingenzi navuga, wenda bikurikiranye n'ikiganiro twakoranye ubushize. Ndagira ngo Jean Chrétien nongere ngusabe wibutse abantu uburyo winjiye mu mitwe yitwaje intwaro mu magambo makeya, hanyuma tuze kubona uko tuza kuganira ku bindi, uburyo wafunzwe n'ibindi, ariko dusubire inyuma uburyo winjiye muri iyi mitwe. Nk'uko maze kubivuga, amazina yanjye nitwa Ndagijimana Jean Chrétien, kandi ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye. Icyo kibazo n'ubushize marimo akimbajije uburyo ninjiye mu mutwe witwaje intwaro wa CNRD FLN, nawinjijwemo na papa ariwe wari perezida wa CNRD ubwiyunge. Icyo gihe nari ndangije amashuri ya secondaire, musaba ko nakomeza, ambwira ko nazakomeza nyuma, ko namanza nkiga igisirikare nk'uko n'abandi bana twanganaga turi mu kigero kimwe bari mu gisirikare. Kuri wowe nta kundi nta byabagato k'umubyeyi kuko yari na perezida, nuko nisanga muri icyo gisirikare nyine gikora hamwe n'abandi. Twari turi kumwe, twari nka 43. Igihe cyaje kugera urafatwa, watwibutsa uburyo wafashwemo n'uburyo wageze muri gereza ya Mageragere? Uburyo nafashwe, naje gufatwa n'ingabo za Congo FARDC ziza kunshyikiriza iz'u Rwanda. Nyuma yaho naje kunyura mu nzego z'iperereza, marayo igihe kitari kinini cyane. Niho twaje kwisanga turi gurupe y'abantu 20 tujya muri RIB,
ribi tumanura imageragere dutangira urubanza gutyo ubwo nza gukatirwa n'imyaka 3 ariko kubwa amahirwe naje kugirirwa imbabazi iyo myaka 3 itarashira girirwa imbabazi na nyakuwa president wa Republika Paul Kagame nyuma yo kubabarirwa n'ubundi uwayese ukomereza ari naho twahuriye ubushize hari mu kigo cya Mutobo hari wize iki wunguze iki kuko twaganiriye ubushize ari gukihagera ni cyungukiye muri kino kigo iki kigo cyo nacyo cyo navuga nungukiyemo iki kigo cyaramfashije kumenya iterambere ry'igihugu twize uburere mbonera gihugu twiga amateka y'u Rwanda twiga nibindi byinshi bitandukanye byagira umuntu akamaro cyane cyane nko kwihangira umurimo binyuriye mu mushinga w'amafaranga make ya nimba ariko navuga mbese ni byinshi cyane yaramfashije ndetse nizeye ko muri sosiyete ntazaba ndi inyuma y'abandi ahubwo nzagendera ku murongo w'abandi bageze kandi ndabyiteguye wize uhe mwuga hano mwuga nize hano ni ubuhinzi ariko nimageragere ndi muri gereza nari narize undi mwuga ICT urumva ibaye ibiri nibyo navuga muri ubusanzwe harya amashuri yisumbuye wize ibijyanye n'iki nize humanité pédagogique ibijyanye n'inderabarezi rusange no kwigisha hanyuma witeguye gute kwinjira muri sosiyete kubaho ngira ngo ntabwo twabitindaho birumvikana uheruka mu mwitwe yitwaje intwaro ufite ababyeyi papa wawe yarasiwe mu mashyamba wumva ubuzima ugiye kubamo hano hanze witeguye kubaho gute ubuzima bwiteguye neza naganiriye na famiye numva nta kibazo kirimo muri famiye bari tayari kunyakira kandi nzi neza ko bizagenda neza hamwe na RDRC yatubwiye ko izadufasha mu buryo bwose yaba binyuriye muri iyo myuga twigiye hano cyangwa se no kutuba hafi mu bindi bibazo twagira mu buzima sonyeka rero ko bizagenda neza ndabyiteguye kandi bizacamo wari ukiri muto n'ubu uracyari muto yawe winjiye mu mitwe yitwaje intwaro ukiri muto urangije amashuri yisumbuye ushize nk'uko wabisobanuye n'ubu wari ubigarutseho winjijwe muri iyo mitwe ariko wasabaga papa wawe yuko yagufasha gukomeza kwiga iyo gahunda uracyayiteganyaye ko wakomeza kwiga urateganya iki mu by'ukuri nk'uko ubivuze ndacyari mutoya ndacyafite gutegura ejo hazaza mu bintu nteganya biri imbere ni ugukomeza amashuri bibaye bishoboka nsanze famiye hari ukuntu imeze savu ariko nimba ntako urumva nzakomeza gutera imbere nk'uko n'abandi bose bihangira imirimo banyuriye mu mishinga mitoya gusa nanone nshobora kuba nabona ubundi bufasha par une tierce personne ariko ngize mu mahirwe urumva naho ngaho nakwerekeza ni ukwiga nkakomeza amashuri nkareba ko nakwiteza imbere ni irihe somo ry'ubuzima ibibazo biba hari ko kavuga uti nubwo naciye mu bintu cyanchallenginze hari amasomo nabikuyemo ibyakubayeho haba gufungwa gufatwa kuba mu mitwe ubwabyo gufatwa ugafungwa kugeza n'uyu munsi isomo ry'ubuzima umva wabikuyemo ni irihe isomo ry'ubuzima nakuyemo icya mbere navuga ntugahangane n'umuntu ukurusha amaboko icyo ni icya mbere icya kabiri mu buzima ni byiza gutekereza ejo hazaza hawe byaba ari na ngombwa ugashaka inama ku bandi ariko bakuganisha mu murongo mwiza yego Ritaya de Surietona Kretie turi kumwe uyu munsi kubara ahangaha inyuma y'imbabazi yahawe n'umukuru w'igihugu ni cyo amubwira nyuma yo kubabarirwa ukazanwa mu kigo cya muto bwabwa amasomo ni ubuhe butumwa wumva wageza ku mukuru w'igihugu waguhaye imbabazi nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame ubutumwa namugenera nyuma narafunzwe nza guhabwa imbabazi nza ni mutobo ndigishwa
ku buryo numva ndi umunyarwanda koko wanya ukwiriye kujya muri societe ibyo bintu rero nk'umuntu wari ufite umugambi cyangwa se wari uri mu itsinda rirwanya ubutegetsi rishaka guhera ku butegetsi ni ibintu navuga ko birenze uburyo umuntu yabyumva kubona umuntu wakwifurizaga ikibi nk'icyo ngicyo ukamugirira imbabazi nyuma yaho ukamushyira mu kigo kimuha amasomo yamufasha mu buzima bw'ejo hazaza ni ikintu gikomeye cyane nk'uko rero yampaye imbabazi nizeye ko n'ubundi buzima bwanjye buri imbere ashobora kugira uruhare runini mu buzima bwanjye bw'iterambere by'ejo hazaza ndamusaba mbikuye ku mutima ko yamfashe ejo hanjye hazaza hakagira umurongo ubwo ni nk'icyo umusaba ndamusaba ko nakomeza amashuri yisumbuye kugira ngo ngiraho ngera ubwanjye ndetse nawo nageze umuryango wanjye n'umuryango nyarwanda muri rusange ubutumwa waha abangana nawe bari mu kigero cyawe bakiri mu mitwe y'iterabwoba mu mitwe yitwaje intwari itandukanye hirya no hino cyane cyane muri Congo n'ubuhe ubutumwa nagenera abagenzi banjye b'urubyiruko bakiri mu mashyamba uko nababwira ko bakwitandukanya n'uwo mutwe u Rwanda n'abanyarwanda barabategereje kandi babategeye yombi nizeye neza ko bazabona ibyiza by'u Rwanda kandi bazafashwa mu buryo bwose kuruta uko baguma mu mashyamba nta kintu cy'iterambere bafite mu bitekerezo byabo ndetse no kuba banatakariza n'ubuzima reka dushimire Jean Chrétien Ndagijimana umwe mu barangije hano imutobo nyuma y'uko nyine yarekuwe n'umukuru w'igihugu ku mbabazi yahawe ku gihano cy'igifungo yari yarakatiwe ariko agasoza avuga ati ndifuza ko nakomeza kwiga nafashwa n'ubundi n'uwambabariye nkakomeza kwiga reka tukwifurize amahirwe masa twifurize kwakirwa neza muri sosiyete nyarwanda kandi tukwifurize ko nyine uzafatanya n'abandi kwiteza imbere no guteza imbere igihugu imana gushimira umwanya uduhaye kugira ngo tuganire murakoze kubw'ikiganiro cyiza mwampaye ndabashimiye Yewuro winda mutsawe Yewe ndamukiriza wabona Igihugu niyo mutungo dufite uruti ndi yose Ntabwo twari kugira igihugu dufite uyu munsi iyo bitaza kuba ubutwari bw'abakurambere bacu bemeye kwitanga ngo bagure u Rwanda Intwari nka Ruganzu wa kabiri Ndori Umwami wabunduye u Rwanda Umugaba mukuru w'ibisumizi wateye ubunyabungo bwa Nsibura Nyebuga Umwami wateye inzira ya Murambira Umwami wa Bugara Umwami watsinze inkirira hato zo mu Nduga kwa Nkoma ya Nkondogoro Ruganzu wa kabiri Ndori Umwami wahuje u Rwanda akaruha Karinga igasimbura Rwoga yagaruye ubwiru areme imitwe y'ingabo nk'ibisumizi abaruhije Nyakare Nyantango kandi ahana bahekuye u Rwanda yagaruye umutima nama n'umutima mana arwanya umutima rwana n'umutima nda arwanya imitima irwana n'imitima ibunga none nimuze tumutarame nimuze twifatanye n'itorero inganzo ngari dutara mu Rwanda tuzirikane Ruganzu warubunduye nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira y'igitsina umwijima impyiko diabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL